tubasuhuze abakomeje gukurikira Pacis TV televiziyo ya Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Nk'uko musanzwe mimenyereye kuri umwanya tubagezaho ikiganiro cy'amateka ya Kiliziya, tukagaruka ku ngingo zimwe na zimwe. Tudatinze rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, mbere yo kubereka abatumirwa turi kumwe nabo, reka tubabwire ko tugiye kugaruka ku mateka yabanje cyane. Hashize rero imyaka 500 yuzuye neza, ni ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa mbere umwaka w'1521, Papa Leo wa cumi asohoye itangazo rishyira iruhande rwa Kiliziya Martin Luther. Uyu nguyu ni nyuma y'inyandiko yari amaze gutangaza z'amahame cyangwa se z'imirongo migari atemeraga ko atemeranyagaho na Kiliziya Gatolika. Uyu munsi rero tugiye kureba Martin Luther ninde, niki cyatumye yandika ziriya nyandiko, byagize izihe ngaruka ku Bukristo muri rusange, ese muri ino minsi ingaruka za Luther, ese haba hari ibyiza birimo? Byose se kuko birumvikana ntabwo wenda byose byabaye bibi, ariko se muri ino minsi ingaruka z'inyandiko zatangajwe na Hitler, ingingo zatangajwe na Hitler, ingaruka zazo muri ino minsi ni izihe? Ndatinze rero reka nakire muri studio abatumirwa turi kumwe. Ndi kumwe n'umunyamakuru mugenzi wanjye Philippe. Philippe mwiriwe? Wira neza muri. Umunsi wagenze neza? Umunsi wagenze neza. Ndabibona rwose. Turi kumwe rero na Padiri Tarisese Gatare usanzwe akorera umurimo muri paruwase ya Kicukiro muri Arikidoseze ya Kigali. Padiri mwiriwe? Mwiriho neza. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Mumaze kubamo umusangwa wakatasohoka. Reka noneho dutangire mu rumusesenguzi mu mateka ya Kiliziya, turakwifashisha kugira ngo udusobanurire ingingo zimwe na zimwe. Martin Luther ninde? Ni muntu ki? Byatumye agira imbaraga? Niki cyatumye agera kuri ra rwego? Ubwo bwenge yabukuye hehe, cyane cyane ko hari imbere cyane mu myaka 2500? Nk'uko muwizi Kiliziya imaze iminsi ifatanyije n'amatorero y'abakristo himbaza icyumweru cy'umwe w'abakristo, ni ukugira ngo abantu bazirikane ko hari igihe cyabaye akagira ubwo bicamwe ibice, ariko kandi ko mu kwemera ahuriyeho bafite n'amizero yuko Imana izagumya kubafasha urwo rugendo rwo ku bumwe mu kwemera, mu kwizera no mu rukundo. Ni byiza rero ko nongera bagasubiza amaso inyuma bakagira bati byatangiye bite. Muri uyu mwaka rero, uyu mwaka w'2021, hashize imyaka 500 aribwo Papa Leo wa cumi afashe icyemezo cyo guhagarika no kwirukana muri Kiliziya Martin Luther, nyuma y'inyandiko yari yarashyize ahagaragara yerekana ko we afite imyumvire inyuranye n'iya Kiliziya, cyane cyane ku byerekeranye n'itangwa ry'amasakramentu by'umwihariko isakramentu rya penetensiya, ariko n'igikorwa cyari kiriho cyo kubaka bazilika y'i Roma. Kiliziya yari ifitemo imbaraga kandi igasaba Kristo ko bagenda batanga inkunga, kandi inkunga yabo nabo ikaba yababyarira imigisha. Mu by'ukuri ni urugendo rurerure rwatuma twumva ese Martin Luther we byagenze bite kugira ngo agere aho aza gufata icyo cyemezo cyo kuvuga ati dore kumugaragara ibyo numva ntemeranywaho n'ubuyobozi bwa Kiliziya. Ni byiza ko wenda umuntu yabanza akazirikana mbere na mbere uwo murage w'umwe Yesu Kristo yaduhaye, bityo tukumva yuko ikibuhungabanya cyose kiba gitandukanye no gushaka kwa Yesu Kristo, ariko kandi no kwemera ubwo turi abantu dukeneye kugira ngo n'igihe ibibazo bibaye twe gucika intege burundu twumve ko hari urugendo tugikeneye, cyane cyane tuzirikana uko ibintu bitangira, uko bigenda bikura, uko byana twigisha uburyo dukwiriye kwitwara kugira ngo mu bihe turimo turusheho kugenda dushaka ibitwubaka, ibidushyira hamwe, ibitwunga nk'abavandimwe kurushaho kuba twagenda duhura n'ibidutatanya. Nagira ngo rero dusomere mu Ivanjili ya Yohani, aho Yesu Kristo mu isengesho rye rya gisaserodoti asabira abigishwa be n'abazabakurikira ubumwe. Reka dusome ni mu Ivanjili ya Yohani umutwe wa 17 umurongo wa 20 kugera kwa 21. Handitse gutya: sibo bonyine nsabira, ahubwo ndasabira n'abazanyemera babikesha ijambo ryabo kugira ngo bose babe umwe, nk'uko wowe Dawe uri muri njye
nanjye nkaba muri wowe ndasaba ko wubunga ubumwe muri twe kugira ngo isi yemere ko ari wowe wantumye numva ko ubumwe ubwabyo ni kimenyetso cy'abemera Yesu Kristo ni ivanjiri ubwayo igaragarira mu buzima ariko tuzi ko mu mateka y'ubukristo hari igihe cyagiye kibaho hakabaho igihe abakristo bitatanya ngira ngo wenda ingeri z'ingenzi twakwibuka kuko ntabwo byose byatangiriye ngo birangirire kuri ruteri na mbere hari igihe n'undi abakristo bagiye bagira bacya bakaba bakwica mu ibice mu buryo ubundi tutagiye mu mateka cyane turibuka yuko ngo twize kwivuga mu mwaka w'1054 aribwo twakwita iyo twakwita kiriziya y'i Roma yitandukanyije na kiriziya yo mu burasirazuba avuka za kiriziya twakwita iz'aba orthodoxe n'izindi kiriziya zitagumye kugira ubumwe bwuzuye n'abakristo gatolika b'i Roma ariko bitatumye batandukana cyane mu myemerere hakurikiyeho rero mu by'umwihariko iki gihe cya ruteri nicyo cyongeye kugaragaza icyo abakristo koko babaye nk'abacika mu bice mu buryo bugaragara ruteri rero yari mu ntuki ruteri yabayeho yavutse mu mwaka w'1043 yitaba imana mu 1546 ku babyeyi b'abakristo umuntu yavuga ko ari bafite ubuzima busanzwe ariko aza kugira amahirwe babona ubushobozi abasha kwiga muri icyo gihe higaga abantu bake abasha kwiga yiga amategeko n'uko kwa yari umuntu ushobora kuko kuba yagira uburyo yirwanaho mu buzima ariko aza guhura n'ikintu cyahinduye ubuzima bwe yahuye n'ikintu kimuhungabanya aragwa yumva agize ubwoba muri icyo gihe hari ikintu bitaga deve kuvuga uti mutagatifu kanaka cyangwa mana n'unkiza ibi anyenza gukorera ibi icyo kintu ni igiki ni cyago gisanzwe ni ikintu cyamuhinduye cyamukibuye kuri urwo rwego yari magenda ahura n'inkubiri y'umuyaga mugusha hasi yumva arajegeye cyane nuko agira ubwoba yuko ashobora gupfa ariko niko kuvuga ati mutagatifu ana icyo gihe niwe muri icyo gihe mu muryango wabo mu karere kabo biyambaza ati nindamuka nkize nzajya kwiha imana donc ni kiza kamere kuko nibindi biza byose ni cyakintu uvuga uti nyagasane n'unkorera iki nanyiza gukorera iki ni isezerano yagiriye imana ngo nabya bindi dusanga nubundi mu bitabo by'abacamanza nuko ba Gideon bagiye bavuga ati imana nimbyuka ngasanga uruhu rwatunzeho urubobi birabimeze bityo ibyo gira ngo ni ntundi byahuzeho n'uko yahigiye imana n'uko yahigiye imana nyuma rero wabona arakize hanyuma ajya mu muryango witwa umuryango w'Abagustinianu umuryango wiyambazaga cyangwa wagenderaga kuri mutagatifu Augustin agezaho aba umusaserdoti mwaka w'1577 ubwo wenda nta nabaciye mu ijambo twana kwibutsa n'abadukurikiye ko yari mu gihugu cy'Abadage n'uwo muryango yabinjiriyemo muri monasteri yari mu Budage Erfurt amaho nk'umusaserdoti nyine mu bihaye imana bisanzwe hamwe n'abandi ariko nanoza kugira ikindi kintu cyabaye nk'igikora mu buzima bwe yaje gukora urugendo i Roma muri 1510 ariko agiye mu butumwa bw'umuryango asanga nyine i Roma abona ko babaho abona yuko ari abihaye imana ndetse n'abayobozi bakuru ba kiriziya muri icyo gihe babagaho rwose mu buryo ubona busa nk'aho utagaragaza neza isura y'imana uko yabyifuzaga mu bukungu abona burengeje mu mibereho abona atari wowe yumvaga koko yagombye gusanga aho hantu yumva ko ariho hatagatifu kurusha aho yaraturutse uretse gatoya ni ukuvuga yageze Roma asanga bariho mu mudabagiro n'umunezero umunezero urenze uko we yabitekerezaga bisa rero nabyo nk'ibintu bimukoze ku mutima ariko aragaruka akomeza kuba umusaserdoti mu muryango we ubwo ahubwo tukigenda intambwe ku ntambwe mu mateka aho yahageze yarabaye umupadiri yari padiri yaragiye kandi mu butumwa bw'umuryango we ariko urumva yari umuntu uturutse mu Budage ni kure i Roma niho hari ubutegetsi bukuru aho ndafite n'uburyo hatekerezaga asanga siko bavuga ko atari ko habonye urumva ko nabyo ni nk'ikintu cyamu
bavuga ko urugo rugendo rwamaze amezi abirarenga nyuma rero agarutse bamuha ubutumwa bujya kwigisha mu universite urumva yari yarize mbere amategeko hanyuma nawe yagira amahirwe kugira ngo bamwigishe bamutegura ku musaserdoti ntajya kwigisha Bibiliya mu universite ya Wittenberg bityo hamara igihe ariko yumva akeneye kugira ngo koko azirikane uko Imana ikiza umuntu yumvaga impuhwe z'Imana zimeze zite kwakunda uba uruhaye Imana ariko ukagira n'ikibazo wumva wibaza gihora kigukomanga akumva yakizirikana nk'umuntu koko ufite amahirwe yo kugira ngo abone aho yabitekerezaho nyuma rero nyine muri uko gushakashaka kwe agira ngo ibitekerezo bye bisa nk'ibimuganza atangira kwibaza kubyo abonaga bikorwa muri icyo gihe nyine bijyanye nuko ari igihe cyo bigishaga intelligence kuvuga ituro ryatangwaga kugira ngo uhabwe impuhwe z'Imana ariko ituro rigamije no kugira ngo bubake bazirika i Roma ntabwo rero ubundi yari yaragambiriye kwandika kwandika ibivuguruza icyo uyumvaga gisa nk'ikitajyanye n'imyumvire ye cyangwa n'ubushakashatsi bwe yakoze kuri Bibiliya we yandika ibyo bise ingingo 95 bavuga ko yagiye akamanika kuri kiliziya nubwo wenda amateka yavuga ko byagiye nyuma wataragambiriye kujya kubimanika kuko bagira bati se yari kubitinyuka kiri umuntu umusaserdoti mutoya muri icyo gihe kandi azi ububasha bwa kiliziya ahubwo bavuga ko yaba yarabimanitse kugira ngo yerekane koko ko atabyemera ariko ko asaba ko bihinduka nubwo aguma muri kizanya nyine umavuga ko yabishyize ku muryango cyane cyane ko nda kana handi hantu hagari hari kuboneka gizo mapuro ko zari nyinshi oya ubundi mu byukuri nkuko tubibona mu bushakashatsi bwakozwe nyuma n'inyandiko yanditse yandikiye abepiskopi babiri umwe episkopi we nyirizina n'umwe episkopi warushinzwe kwigisha cyangwa gutegura bajya kwigisha indulgence donc uremeranywaho nabavuga ko yabyanditse kugira ngo bihindurwe ataragamije kurema ibice nyine turaza kubona uko byaje kugira aho ngaho bikajya kurema ibice ni kwa kuri umuntu atangira wenda afite igitekerezo cyiza ariko ntazamenya uko muyaga ikijyani kazakibyaza mu kindi bizavamo donc wenda yabanje kwandikira abepiskopi babiri umwepiskopi we nyirizina wa diocese ye hanyuma n'umwepiskopi warushinzwe inyigisho zifasha abajya kwigisha indulgence ubwo tugende hano nko mu miterere yo mu Rwanda twavuga ko niba yari muri Kigali yandikiye umwepiskopi wa Kigali ariko yandikira n'undi muntu ufite ubwo no kwandikira mu episkopi muri ya nama nkuru y'abepiskopi ushinzwe nubwo wenda icyo gihe atariko byari biteye no kugira ngo umuntu yumve aho byabihuriye ntibamusubize kuko baravuga ko batari ku uyu muntu utinyuka kwandika ibintu n'ibi ngibi bimeze bite umwe bavuga hari kwa goba ko ari wari atarayibonye yarageze kwa sekretari gahagamayo ariko nyuma ntawuzi ukuntu yaje kumenyekana nawe arongera ekipano nawe ubwo ahereza abantu avuga atari ko ngiye bitekereza byanjye ndabona abayobozi bakize batabyitayo umwe ntacyo mubyumvaho bitangira gukwirakwira nuko kwirakwira rero niba nabwo nyine byamanitswe bavuga ko byamanitswe ku itariki ya 31 zo kwa 10 mu 1517 niyo mpamvu nyine rwo bavuga ko ariho mu byukuri hatangiriye ko kwicamwe ibice kwa kiliziya muri kiliziya urumva rero ni ikintu cyari gikomeye gutinyuka kwandika ingingo nk'izo zingana ziryo uvuguruza inyigisho za kiliziya kandi utabifite ububasha nyirizina byageze aho ngaho nyine abantu bavuga bati ese uyu muntu ameze ate agambira iki ari kuziki birumvikana ko yarahamagawe arabazwa agirwa inama biza kugeza nabo musaba bati noneho rero wowe izi nyigisho zawe zireke icyo bita kwire tractor sibyo no kuvuga ko kuvuga ko uhakanye ibyo wari wemeje aha wisubireho hanyuma ubashe kubabarirwa nibwo nyine papa yabanje kumwandikira buri urwandiko rwa mbere yego tumubwira tuti ngo ha iminsi 60 ube wisubiyeho
nda kubibona hano ko yabanje kumwandikira urupapuro umubwira ibishobora kuzamubaho niba atisubiye. Yes. Hanyuma ariko ndi nyine aratsimbarara urumva byarageza aho ngo bigafata intera agira abamushyigikira bizamo na politiki nyine bavuga bati wowe urumwana wacu nazo twabuze uko tubivuga biba ngombwa rero yuko papa mufatira icyemezo umuyobozi mukuru wa kiriziya. Urumva uko byagiye bikurikira ikibazo cy'amasiko kiraho ngaho. Icyo najyaga kubaza nabazaga indi ubundi ibyo dusanzwe tumenyere no ku mirenge wacu no mu karere cyo muyobozi bimunaniye akabona atagishoboye kugira ingufu zijyana na system aravuga ati ndeguye. Ikibazo cy'amasiko cyajya kuvuga ngo kuki batabaye intwari ngo bavuge ngo ndeguye. Aho mu gisubije muvuga muti yahuye n'izindi mbaraga politiki zigenda zivuga ziti komereza ku mwana wacu n'undi twarabuze aho duhera. Iyo byamaze kugera hanze byakurenze aragihuta kibitangiriye ahubwo n'abakobwa bati ahubwo wowe ibi bintu natwe tumva tubishyigikiye by'imbere by'imbere mwana wacu. Icyo kibazo padi mu kigarukeho kuko niryo pfundo rya byose bwa mbere mwatubwiye ko yagiye Roma asanga babaho mu buzima burenze butandukanye aratungurwa n'ibyo yabagamo iwabo mu Budage. Kandi abanyamateka banatubwira ko bamwe mu bamushyigikiye ariho hazamo kwa kuboko kwa politiki harimo ibikomagoma byo mu Budage wawe. None se ntago mwaba mubona ko ahubwo iyo reforme cyangwa se ayo matwara atari mu by'ukuri araye ijambo ry'Imana ubwo araye afite imbaraga za politiki kuruta uko yaba ari iby'Imana. Niyo mpamvu nyine twe impamvu tuje ngo kadusubire mu mateka turebe intangiriro yabyo ntabwo rutera ari umuntu wicaye ngo avuge ngo ngiye mfite umugambi wo kugira ngo mpimbe idini rishya. Sibyo cyangwa ufite umugambi wo kugira ngo numve ko njye ngiye guhindura ibintu muri kiliziya ku mbaraga zanjye. Ntabwo aravuze ati ngiye ariko nkurikije umutima nama wanjye hari ibyo numva ntumvikanaho cyangwa ntemeranywaho n'abayobozi ba kiliziya nifuza kubamenyesha kugira ngo turebe niba ari cyo byahindura. Ariko rimwe na rimwe ntiyamenya nyine ko hari igihe ikintu kinyinjiza mu mateka kigakurusha imbaraga. Nyuma ntihakibasha kugira ngo avuye ngo ndabihagaritse cyangwa ndabivugurure cyangwa ndabirekuye kandi byaramaze kugera mu bandi kandi abandi bavuga ati ni wowe byaturutseho. Ntiba ngombwa ko abishyigikira ndetse mu kubishyigikira agenda arengera atangira kumva nyine yuko yanahangana na papa cyangwa se ahangana n'abepiskopi bababwira ko bari mu buyobe wundi umuntu uhagarariye kiliziya nyine nk'umwana wagira ngo akamubwira nk'ubyo utari ko wenda ibingibi umuntu ntiyabyumva atya. Ariko uvuze ngo ndaguhangaye ndakubwiye ngo nudakora gutyo ubwo ngubwo ni wowe uzabura igicibwa. Kuko nyine hari aho agenda ukumva ko amagambo agenda agira imbaraga amurenga bitewe naho izo nkubiri za politiki zimaze kwinjiramo aho bigenda bigana. Byatangiye rero ari kuvugura kiriziya akurikije ibitekerezo yari yagiye azirikanaho avuga ati ibingibi ndumva byahinduka naho biza kurangira ari umuntu none uhanganye na kiriziya kandi wayigabije abandi bantu kuko n'abandi baturage baramukurikiye. Padi hari ikibazo izo ngengo 95 ntabwo twazivugira hano ntabwo ni ndende cyane ariko wowe uyizisomye ukabihuza n'igihe ruteri yari arimo wowe ku bwawe uzisesengura gute? Bon muri izo ngengo kwa mu 95 harimo iz'ingenzi zireba nibura ibice bitatu hari zireba isakamaro rya penitensiya. We yageze ngo akumva yuko bitari ngombwa umusaserdoti kugira ngo umuntu ababarirwe n'Imana urumva ukomerekeje ku kintu cy'ipfundo y'ubuzima bwa kiriziya ati ni kuki nakenera yuko undi muntu amfasha kuhura n'Imana kandi Imana nshobora kuyigeraho ngiye ubwanjye ikambabarira sibyo. Hari n'ibindi byinshi wumva avuga ati ese niba nyine narakoze icyaha iki n'iki ngiki nzakizwa n'ubuntu bw'Imana ibyo nakora byose ni ahandi ntacyo byamarira ngiye ntacyo byahindura. Mpamvu nyine sora gratia no vuga impuhwe z'Imana ingabire z'Imana nizo zonyine zishobora kunkiza. Wiyumvaga umuntu asa nkaho ari mubi cyane kuri icyo yakora cyose nta gaciro cyagira mu maso y'Imana uretse ko Imana ubwayo ariyo yamubabarira. Hari birebana na n'isakamaro rya penitensi hari izarebanaga by'umwihariko no gusabira bitabye Imana cyangwa se na purugatori. Avuga ati niba si ibintu ntarabikoze kuri iyi si ubwo nyuma biba byararangiye. Ndetse akajya navuga ati rega buriya hari n'abashobora kuba ari no muri amfiri babishaka batifuza no kuvoma cyangwa se akumva we uko dusabira abitabye Imana yumva bitinjira mu myumvire ye avuga tuwapfuye yapfuye nyine nta kindi bagishobora gukorerwa sibyo. Noneho hakaba
nibyo noneho yavuga kuri papa yavuga ati papa numva afite ububasha burengereye cyangwa se rimwe na rimwe agomba kuba atamenya ibirimo bikorwa mu izina rye ariko rimwe na rimwe ukumva yuko ashaka no kumwubahuka cyane akumva ko we yamurusha kumenya kiriziya kurusha uko we ayizi urumva ko rero byari ibintu bireba ingingo eshatu z'ingenzi ariko zikomeye mu buzima bwa kiriziya amasakramentu ariho yageze akavuga ati n'isakramentu ry'ubusaserdote legasi ngombwa kuko iyo gihe byageraga ari ukumva yuko niba Yesu Kristo atarimo wese mu kimenyetso cy'umugati na divayi muri ukaristiya nta mpamvu yuko umusaserdoti yabaho urumva byatangiye ari indurugensiya ariko bita kugenda noneho kubera ko kwigisha indurugensiya nako kugera uvuga ngo muduha amafaranga hanyuma muhabwe impuhwe bo niko babivugaga ariko oya nuko nyine hari ababyumvaga gutyo cyangwa se nababigishaga baricyo ariko ntago aricyo byari bigamije yarigamije ukumva yuko igikorwa cyawe ukoranye umutima mwiza ushaka gufasha kiriziya kandi ushaka gufasha umuryango w'Imana rwo kiriziya nawe kigira uburyo cyakugirira imbuto mu buzima bwawe nk'umukristo aba rero atangaje ayo mahame ingenzi arandikwa biranditswe abanavuga ko byanatejwe imbere cyane nuko mu Budage ariho hari amaze kuvumburwa uburyo bwo gukobwa imprimorisa imprimorisa kuruza imprimate zose cyangwa se ibikoresho bitubura inyandiko abariko twabivuga biba birakwiriye nyuma yo gukwira byagenze gute nyuma yo gukwira nyine nibwo papa yamwandikira urwandiko rwa mbere ambwira ati dore nyamuneka ibi bintu bivuguruze kandi ubwire n'abantu bawe ko babicikaho yaramaze kugira abantu bakurikira bamukurikira bamukurikira benshi doko yumva nyine urumva byarimaze guhinduka nk'ishyaka none ngo ayimize 60 nuyirenza nzagufatira icyemezo mpabwa n'ububasha bwanjye nk'umuyobozi mukuru wa kiriziya wahubwo aho kugira ngo urwo rwandiko rwakire ahubwo aragenda arawucana rutwika avuga ati ngubu nta gukishinzwe urumva ubwo byageze aho byabaye nk'ukwigomeka ariko none byabaye nk'ukumva yuko uwo muntu atagi gufite ijambo nka yavuze nyina ati wowe natinye ikindi ariko ntago uzatinya kunyirukana muri yo kiriziya yawe urumva ko biba byabaye kugeza igihe none ufata icyemezo cyo kuba ngo none ntegetse ko nkwirukana muri kiriziya gatolika n'abagukurikiye bose padi hari ikintu ngira ngo tutindeho yego biragaragaza ingingo ko zitweretse ifundo ryatumye riteri yiyomora kugitubishire mu mvugo zimenyerewe yiyomora kuri kiriziya gatolika ariko birasobanutse bijya hagaragara ariko umuntu ashobora kwibaza ati muri icyo gihe kiriziya yo yakoze iki ndabivuga muri aya magambo mu buryo busanzwe ubundi hanze ahangaha n'ubundi turabizi hari igihe inkuru ishobora gutangazwa ishobora kurwanya ikigo runaka akiyambaza ruhange cyangwa muri isi bakabakura inyandiko igenewe abanyamakuru kiriziya muri icyo gihe iyo yakoze iki ikindi cya kabiri urebye ibintu byose ata yarondoye mbwo tuvuze mu ngingo nkeya ngira ngo nta na hamwe yishingikirije ijambo ryo muri Bibiliya kuko nkahavuga ngo umuntu ntabwo ajyanwa mu ijuru n'impuhwe z'Imana kuko impuhwe z'Imana ni ikisagirane ziruta byose ni nziza ziradufasha zidufasha muri byinshi ariko urebye hari imirongo myinshi muri Bibiliya ivuga ko tuzajya mu ijuru tugomba kurikorera niba turi aba Kristo tugomba kwemera uwo musaraba tukagendana nawo mu yandi magambo ni ukuvuga ngo kiriziya twe dufite ingingo twakagendeye kuba twarakoze wenda inyandiko zibivuguruza ni igitekerezo numva zikavuguruza ibyo yavuze bidashingiye kuri Bibiliya nubwo ari umwarimu wa Bibiliya muri kaminuza y'Iwetaberg hambere hangira ngo n'icyumuro cyashize habaye inama y'abepiskopi muri region de Grand Lac ngira ngo muri Uganda niho umwepiskopi wa Entebbe yavuze ati basohoye itangazo rivuga ngo abakristo nibareke ya nzira bamenyerejwe yo kumenyera ibintu byoroshye byubusa ubyumvise neza wumva ko bihwana n'ibi byo kumva ko Imana ni Imana y'igikoresho dukeneye bitangaza nyine ariko rero utajya kure ntabwo we wavuga ko yakoresheje Bibiliya ahubwo yumvukwe yumvukwe ariko kuko mu bintu tuza kubona
ari kiriziya ari nabandi bamukesha nuko yatumye bibirigera ku bantu benshi sibyo icyo twari nuko yayisomaga kandi akayumva mu buryo niyo mpamvu n'ibiganiro kiriziya igirana n'abamukomokaho no kuvuga ngo ariko iki kintu tucyumve dute kimwe none se ubwo twabyemera ko ijana ku ijana none ni igitekerezo n'umunyamakuru turabyemera ijana ku ijana ko ariko yabyumvaga we ku giti cye cyangwa none zari za nyungu zindi zirimo ni za politike zimusunika kuko iyo urebye makinga ya nyuma ye y'igihumbi 571 uko hajye havuka amadini menshi ashingiye kuri iki kimwe ga nyine nicyo nakubwiraga yuko ashingiye kuri iki kimwe cyo kuvuga hari igihe utangira ikintu wowe wumva ari ikintu cyawe cyangwa se cyagarukira ku bushobozi bwawe ariko ikintu cyamaze kukurenga ntabasho ubugifite byo kugitagira no kuvuga ngo ahubwo gisigara aricyo nawe kikuyobora haraho rero yageze aho avuga ati nashaka kugira ngo mfashe kiriziya kugira ngo ihinduke donc nashaka kugira ngo iyo yivugurure naho akagira ngo asigaye irwanya nuvuga ko atagije ako yivugurura ahubwo yumva ko iyo ari iri munsi ikibazo noneho kikabaza ngo nyuma ruteri yerekanye ibya nenga kiriziya ingingo 95 zikubiye muri sosangingo 6 watubwiye nyuma yaho kiriza ya respondinzi yakoze kuko turashaka kumenya reaction yakozwe nubwo itabashije kumugarura muri kiriza kuko twabonye ko yaciwe ariko iyo ya respondinze gute nyine daboro abamurebaga ba mbere na episkopi baho yarari n'abami baho abami barafite ijambo mu mikoranire ya kiriziya n'abaturage sibyo bari bahuriye kubayoboke niyo mpamvu yavuze la confession d'Augsbourg sibyo iza bazibuka mu kwezi kwa gatandatu ni igihe mwami avuga ati maze rero ugiye gusenya ingoma yanjye kubera amacakuri mutera none emera wemerwe kiriziya kubwira hanyuma twongere tubane mu mahoro ariko we yagira ngo harabyanga ahubwo aravuga ati dore ngiye ibyo bagomba kwemera niba bashaka kunongera kwa muri bo nyuma rero yaje kugira undi muntu umutware umwigarurira bituma atagifite wa wundi atakimufite ububasha akomeza rero gukomeza bya bitekerezo bye urumva ko hajemo imbaraga za politiki zituma noneho nawe bya bitekerezo bye abona aho bikorera atagifite umuntu umutsindagira cyangwa hanyuma n'abandi bantu uko babikurikira bakagira bagenda bamukurikira cyangwa se bamwubakiraho cyangwa se bamushakiraho imbaraga no kuvuga ngo yageze aho ngaho inkubiri yatangiye iragenda ifata abandi benshi kandi urumva ko we niba yarize bibiri ariko benshi babifataga ntabwo bari barayize buri wese akagenda yongeraho ibye cyangwa akagenda agiye ibindi avanaho biza kugira ngo bihinduka rero cyabaye idini rishya ariko ubwo garuka kuri yangiye ngo kugeza kiriziya nta kintu iravuga kugeza kiriziya yashyigikiwe n'ibikomangoma byo mu Budage harimo n'abemeye kumushyigikira kuko imwe mu ngingo tunibutse abadukurikiye ko turi mu kiganiro cy'amateka kiriziya turi kuvuga ku ngingo kuri reforme eritereyani cyangwa se impinduka zabaye muri kiriziya zizanywe na Martin Luther huzuye imyaka 500 neza amaze gushyirwa inyuma ya kiriziya na Papa Leo wa 10 hanyuma none umutubwire murabizi yuko icyo bise contre reforme cyangwa se reforme catholique sibyo muzi ko abaye concile ya 30 iyo 545 kugeza 563 ntabwo ari uko ari concile yagiye kwiga ibibazo bya Luther ahubwo nuko na kiriziya yagize itari ko muri kiriziya harimo ibibazo tugomba gushyira hamwe nk'abakristo tukabicuca ariko abaye imbarutso n'umwe ni kimwe mu byabaye impamvu ariko ntabwo ariyo mbarutso ntabwo konsiliyaje ije gusubiza Luther nta nubwo yaranakiriho yego yari yaramaze sibyo ntabwo kiriziya yatumije konsili kugira ngo ijye kwiga ikibazo cya Luther ahubwo kimwe mu byo yize ni ingaruka zibyo Luther yatangaje akatera iyo myivumbo gatanyo cyangwa se iyo myitwarire kandi byari birimo bigikwira urumva ariko byatumye bavuga bati reka twicere turebe koko muri kiriziya yacu kuko ntabwo Luther yari ufite ibyo bitekerezo wenyine ntabwo muri kiriziya wavuga ko ari wenyine wavuga ati ariko hari ibyo mbona bidatunganye bitagenda cyangwa se hari byari biri muri kiriziya Luther atavuze
nabyo nabyo nyine nabyo nyine kuko yavuze ibyo yabonaga ariko ntabwo yashobora kurebera kiriziya yose urumva rero konsiya 30 amazi imyaka 18 yiga ibibazo byinshi byinshi kugira ngo twize kubivugaho byinshi bitandukanye ariko byaje gufasha kugira ngo kiriziya ubundi ko yinjira mu bihe bishya kugira ngo muzi uko niho bimwe muri ibyo bibazo yavugaga byafutukiwe habaho gato igisimu ya mbere yuzuye irimo ikubiyemo amahame y'ukwemera kugira ngo urizo zagenda bivuga uko yabyigishwe cyangwa se uko abyumva cyangwa uko abyishakira habaho kwemeza yuko bibiliya yari iriho yo mu yo bitavuruga ati biriho yo mu kiratini yandikwa gakwirakwizwa mbere ruteri we yaragize ibyo akabiha abantu be ariko ubundi kera muri bibiliya yasomwaga n'umuntu ushinzwe kwigisha wowe bakajya baguha wenda ibicibi n'ibingi bijyanye n'ibyo ukeneye kumenya cyangwa se bisomwa muri liturujiya ariko nta mukristo ufite uburenganzira bwo kugira ngo agende atunge bibiliya yose ariko icyo gihe bibiliya irahindurwa neza igishyirwa ahagaragara habaho guhindura igitabo cya misa n'igitabo cy'amasengesho cyane cyane yabihaye Imana n'abasaserdoti habaho gusobanura ya mahame y'ingenzi twabonye muri konsile ya 30 sibyo habaho gushimangira ibireba uko abakristo bagomba kubaho nuko abihaye Imana bagomba kubaho mu bindi bijyana n'ibyo Luteri yavugaga uziko yavuga ati njye nemera bibiliya gusa byanditswe kitanditswe sinkemera ariko konsile ya 30 remeza iti aho kirizivoma ukwemera n'imibereho yayo ni bibiliya ni na tradition uvuga uruhererekane kuko hari ibintu byinshi bitanditse ariko biri mu murage w'abakristo kandi ugenda ukagera kuri Yesu Kristo n'ukuntumwa ibyo nabyo rubigize ijambo ry'Imana bigize ibyo kiriziya yubakiraho amahame yayo n'ukwemera kwayo isobanura yuko niyo kintu n'ungu kikiriho icyo bita doctrine de justification umuntu akizwa n'iki n'ungu kizira byemeza ko umuntu akizwa mbere na mbere n'imbabazi z'Imana n'umwezi y'Imana n'ubuntu bw'Imana ariko umuntu nawe agira icyo akora kugira ngo azakire kandi nazakira zimwe rembuto mu buzima bwe ntabwo ari umuntu uraho ngaho gusa kizera afite umuntu uko yaba yaracumuye kose uko yameze kose ariko nawe afite ububasha bwo kugira ngo agire uruhare mu by'Imana imukorera kugira ngo bibashe nawe kuba koko byamufasha kumukiza no kugira ngo nawe agire uruhare rwo gukiza abandi aho ngaho udukurikiye yumve ko aho ngaho twageze muri yangingo ya indulgencia niyo umuntu akishijwe asabwa ibyo agomba gukora nibyo agomba gukora nko gushinduka cyangwa nibyo agomba gukora nko gutanga ariko ndo urya mukwemera kwa kiriziya uhora abanza ukakira iby'Imana yagukoreye bikakubyazamo imbaraga yo kugira nawe ugira icyo ukora kandi ibyo yako bavuga sibyo kwemera kutagira ibikorwa kuba kwarapfuye ariko habanza uko kwemera ntabwo ari ibikorwa ukora kugira ngo Imana ikwemere cyangwa ikwibi ahubwo uhora abanza ukemera iby'Imana yaguhaye gukorera ukakira ubwo buntu bw'Imana bukakubyazamo n'imbaraga zo kugira ngo nawe ugire ibikorwa kandi niyo mpamvu byitwa ibikorwa by'ukwemera ni ibikorwa byakoranywe ukwemera ntabwo ari ibikorwa byacu bidukiza sibyo ahubwo ibikorwa byacu bivuye mu kwemera bigira uburyo bigira uruhare ku mukiro wacu ntuvuga ngo Imana iradukiza ariko ntabwo idukiza natwe tutabifitemo uruhare ubwo aho ngaho naho n'ubundi bishimangira n'ubundi biba byaranditswe muri bibiliya rero byahantu henshi Yesu yagiye akiza abanza kubwira umuntu ati kora iki cya mucyuzi mutambuke mukore gutya muke hari uko yazuye Lazaro ko yagiye abere na abere abaza kugira ati kora iki ngo na ntago twabijyamo twakumva uburyo yumvaga ruri bra Petra ugata umuntu se ibyo akora n'ibyo Imana imukorera muwe ntacyo yishoboreye donc we na Erasme banditse ibintu bibiri bitandukanye mwandika ruri bra Petra n'andika la libre servitude sibyo ni ukuvuga ngo wowe Imana yaguha uburenganzira bw'igenge ariko uzi yuko bahungabanyijwe n'icyaha ariko urabufite sibyo nuko kushobora kumenya icyiza ukagitandukanya n'ikibi kandi ukagikora ariko kinene ingabire y'Imana kugira ngo igufashe koko gushimangira cyakiza mu buzima bwawe kuko ibyo yezu avuga ati ntari kumwe namwe ntacyo mwakwimarira none
kumuntu dukuri ari umuntu ushobora kuba dukurikiye nyine ya agifite ibyo bisigisigira uteri yataze byo kuvuga ngo turigenze cyase ngombwa cyangwa kujya mu ijuru n'ubuntu bw'Imana ibyo wakora byose umuntu dukurikiye afite ibyo bisigisigira afite umurage muhamubwira ibyo byo bizahoraho twe kujya muri dusubire muri indirugenze cyangwa donc penitence you have penitence wakiri mu wezi y'Imana ariko baguciye ikiro icyo kiro ntacyo kivuze ugeranyije n'ibyo Imana yakukoreye kandi ikiro ni ntangiriro yo kugira ngo ukomeze urugendo rwo guhinduka ako cyose akamenye ugomba kuryemera yuko ugirirwa ubuntu n'Imana ariko nawe ukagira cyukora kugira ngo bwa buntu bw'Imana bugumye buhindure ubuzima bwa ikindi kwa kongera gushimangira amasakramento ko ararindwe buriya nibyo tuvuga ngo kiriziya ishinze imizi by'umwari ko muri kiriziya gatolika ko ari yifite amasakramento yuzuye weye ko muvuze ngo kongera gushimangira amahame arindwi amasakramento arindwi bishatse kuvuga ko we mu nyandiko harayatemeraga aha kuvuga nyine niba temeraga ko ari ngombwa kugira ngo umusaserezo utagufashe penitence ya avuga ko nyine ni umusaserezo uti hari abatari ngombwa niba yaramvuga ko cyane cyane abamukometseho ko muri ukaristiya atari mu Yesu Kristo wese nva uryo sakamento rya ukaristiya hanyuma na penitence ya yaravuga ati penitence ariko buriya ni wayihabwa wagira ute ntago igushobora kubona uraho icyaha cy'inkomoko kandi urumva ko bitandukanye nuko kiriziya ibyumva ariko kiziyo ngiye gushimangira yuko umukristo gatolika agomba kwemera amasakramento uko ararindwe uko ariyo ashingiye kukwemera kwa Yesu Kristo hanyuma bitabo bigize bibiliya ibyo n'ikindi kibazo kwazagarukaho yarwanyaga ibihanukirize abantu babayobe inquisition bavuga ati ariko izagumaho kugiye abayobe bakiriho agomba ariko babarwanya cyangwa ibihano bafatirwa ariko iyo ni intambwe zagiye ziterwa kugira ngo bizageraho purgatoire yumvaga ko umuntu wapfuye nta kindi ashobora kumarirwa bavuga ati ariko ntabwo twebwe dushobora gushyira imipaka mu mwezi y'Imana kandi isano iduhuza n'abapfuye n'abageze mu ijuru ntabwo twebwe ari twe tuyigena n'Imana yiduha kuko ari isano duhuriza muri Yesu Kristo hanyuma kuyambaza abatagatifu yaravuga ati ntabwo ari ngombwa no kuyambaza Bikira Mariya ntabwo ari ngombwa Yesu Kristo wenyine arahagije urumva n'ibindi nk'ibyo ngibyo ariko byageze aho urumva konsili ya Vatican nako ya Trente ntabwo ari giye kureba mbere na mbere ibyo Luther yavuze ariko ntabwo ari kubyirengagiza kandi biri mu mitwe y'abantu no mu mibereho y'abantu uruzi ko ntaho bashyizeho noneho n'uburyo niba wihaye Imana kuko abantu bariho mu buryo budasobanutse reka tubategure uruzi ko ariko bashyizeho amaseminari nibwo nyuma y'iyo konsili ya Trente muri konsili ya Trente bashyizeho icyemezo cy'uko abitegura ubusaserdoti bagomba kugira ahantu bitorezwa n'uba tegeka yuko buri diyoseze cyangwa se amadiyoseze batangije yagira amaseminari ategurwamo abitegura ku Imana urumva ko ni ibintu bijyana n'icyo gihe ariko kame mu bigaragaza yuko atari ruteri wenyine warufite ikibazo muri kiriziya kuko iyo kiriziya itumiza konsire ntabwo ari uko ari umuntu waje kuvuga ngo ndayishaka cyangwa ngo ndashaka ko muhindura ibintu ahubwo nuko muri kiriziya abantu babageze bati ariko dukeneye cyo kugira ngo twongere twisuganye twivugurure turebe uko duhuza umurage Yesu yaduhaye naho tugomba kuganisha kiriziya y'Imana padiri ari ikibazo imyaka 500 irashize nkurikije isano mutubwiye by'iyo konsili ya Trente twibutse abadukurikiye ko uhereye mu majyaruguru y'Ubutaliyani ibisubizo iyo konsili yatanze nubwo itigaga ku byatangajwe na Martin Luther byari bihagije yenda kugira ngo bitange ibisubizo ku bari bariho icyo gihe bitewe n'uko nyine kiriziya yari ihagaze muri icyo gihe ariko imyaka 500 ishize tubona noneho amadini aruta iyo myaka yagiye yavuka kandi yose yiyitirira impinduka za Luther kubera iki yagaga gutera amacakubiri yoroshye kuyasubiranya biraruhye sibyo kandi twabonye yuko hari aho byageze bijyamo nyine na politiki uzi ko aho byageze hakaba ibihugu by'abaporoso n'ibihugu by'abagatolika bikomeye cyane ndetse binavuga bati buri hantu hagire idini ryawo sibyo waba uhari atari ryo wemera ukaba ufite ikibazo sibyo icyo gihe rero nyine nibyo baba ngo kuyusi rejo eyusi rorijo uri rejo igire rorijo yayo ariko umva byari byaragiye aho bihinduka noneho ibintu byinjiyemo urudini ukwemera n'urudini burya baratandukanye
urudini ni iki urudini ruvuga ngo nukwemera kwagiye guhuza n'umuco guhuza ni imyumvire y'abantu guhuza n'imiterere y'ubuzima guhuza n'amateka nturimwe na rimwe kayoberwa aho tanukanyiriza aho kwemera kugarukira naho iby'uruntu rugarukira sibyo ariko akaje mu mateka nuko bigende bavuze kristiyante kristiyano uvuga ngo ni igihe kitwa ku Kristo cyayoboraga byose ariko ntago ruko byose byari mu Kristo ntago byose ntago byari gushoka yumvikana hasagamo izindi factors zitandukanye aha ubu noneho muri no minsi kiriza gatolika ibona gute ubu tugeze noneho muri kino gihe kiriza gatolika ibona gute ibyatangajwe na Luteri mu myaka 500 ishize ngira ngo n'urugendo rwagira uko rwa cyane cyane duhereye muri Konsili ya Vatikani ya kabiri uzi yuko ari dokima y'umwe ariko ivuga kugerekeranye no n'ubumwe bw'abakristo kugira ngo abantu bagende baganira bareba ese koko kuba turiho twese twiyitirira Kristo cyangwa twitwa abakristo ariko tukabaho dutatanye cyangwa se turwana rimwe na rimwe tunabangamiranye biratwubaka biradufasha ikibazo kirihe cyagenda gite haza kubaho na rirahuriro ryaba madini amatorero y'abakristo na n'inzego za kiliziya gatolika bagirana ibiganiro igihe kindi kingi ibiganiro bimwe mu nzira zitandukanye hari ibiganiro kingiye ku mahame y'ukwemera hari ibiganiro bijyana mu mikoranire hari ibiganiro bijyana mu gufasha abakristo dushinzwe igihe rimwe na rimwe bahuriye mu kintu kimwe no kuvuga ngo niba mu Kristo gatolika mu Kristo mu protestante cyangwa muri ayo matorero yandi ashaka gusezerana muri kiliziya bigenda bite niba satuye ahantu hatari ubuyobozi bw'idini rye ariko akeneye kugira ngo nawe nibura abe yafashwa n'abantu bafite kukwemera kwa Kristo byagenda bite niba se hari ikintu cy'urukundo bahoreraho byagenda bite nuko ibintu byo ngivyo bituma rurugenda abantu bagenda bakora hari kabazo ari na videos maze imitsi zitamboka hano hanze nibutse ko bimwe mu byo Luteri yavugaga byari bigendanye n'amahame yo muri kiliziya ese ubundi konsili yariyo yose ari umuntu herutse kwihano cyavuga ngo hari konsili ngo herutse kuba ngo imaze amezi atandatu ubibaye ibyo ariko ntekeza ko arimo kwibeshya gukomeye ko konsili ntago ari inama iba muri salo ndibura n'abanyamakuru nte n'umunsi umwe ariko yavuze ko ngo imaze amezi atandatu ubundi konsili ishobora kugira ikihindura konsili yariyo yose ya kiliziya gatolika ishobora kugira amahame iyo muri kiliziya ihindura twavuga ku buryo bwa burundu icya mbere nuko konsili kugira ngo ibe konsili nuko itumizwa na papa agahitumiramo abepiskopi bose bayobunze umwe na papa bari mu buyobozi bwa kiliziya gatolika bamwemera kuko oya bafatanyije bafatanyije kubera kiliziya ariko bazi yuko ari we ubakuriye hanyuma ikagira imirongo izigwaho niyo mpamvu nyine iratumizwa habaho iteka ritumiza konsili hakabaho inzira inyuramo kugira ngo ikorwe hakabaho intambwe zayo hakazaho no gutangaza ibyayivuyemo niyo mpamvu nyine konsili iyo irangiye papa ashyiraho iteka rivuga ngo nemeje ko ikonsili irangiye kandi nemeje ko ibivuyemo ari ibi bifatwa nk'ukwemera gatolika mu byigwamo rero hari konsili zagiye ziga bijyanye n'amahame y'ukwemera twarazibonye zimwe za mbere yego ariko ntabwo konsili ihindura ukwemera kuko nyine ibere yo gushimangira aho ukwemera ukwemera twaraguhawe ntabwo ari ukwacu ariko ari gihe mu myumvire yacu rimwe na rimwe dushobora kugenda nk'uko kwa Rutere ko n'abamubanjirije turabazi mu ntangiriro za kiliziya tukaba twagira aho twebwe imyumvire yacu igenda ibusanya n'ukwemera twahawe cyo nyine mpamvu bavuga ati ntabwo njye ari ukwanjye njyenyine reka tujye hamwe twese nk'abagushinzwe twaguhawe twiyambaze roho mutagatifu turebe uko dukwiriye kumva icyo Yesu Kristo yadusigiye n'umurage yaduhaye aho hantu ni heza cyane musoreje navuge nti wena n'abakristo mudukurikiye kizigendera ku kintu kiza cyane cyavuzwe muri Bibiliya ngo nubasha bw'ikuzimu ntibuzayibasha nkeka ko buri mukristo wese akwiye kugendera muri icyo kizere ariko yubahiriza ndetse anumva inama tugirwa na kiliziya umubyeyi wacu hari ikibazo kiza mugenzi wanjye yarabajije musoje mugisubiza bitumye nibaza iki kibazo ubundi konsili yakorwa itakorwa umuntu utari umukristo gatolika ari cyo bimurebaho
ntabwo kiziye gatolika ibereho gusaba Kristo gatolika sibyo kandi ntabwo ibyikora bigarukira kuba Kristo gatolika gusa ni impamvu rero cyane cyane muri iki gihe turimo abantu bose basangiye ubuzima nta ushobora kuvuga ngo wenda ikintu cyabaye hangaha ntacyo kimbwiye ariko rero nta ushobora gusimbura abashinzwe ubuzima bwa kiriziya kumenya ibikorerwamo no kuba ari bo batangaza ibyayivugiyemo cyangwa se ibifite ikerekezo byaha abakristo impamvu nabwiye ko konsili baye igira uburyo itumizwa igira uburyo ikorwa igira n'uburyo isozwa ikagira n'uburyo hatangazwa ibyayivuyemo kandi bikagira uburyo bimenyeshwa abakristo ndakubwira ko n'urwandiko ruba rwandikiwe ruteri rumenyeshwa abakristo bati dore icyemezo cyafotiwe uyu muntu mumenye ko mubana nawe cyangwa ko mukorana nawe n'urugo kuba bimenyeshwa abakristo byumvikane neza ko intumwa ya papa muri buri gihugu nayo ibimenyeshwa intumwa ya papa irabimenyeshwa byanga bikunze ariko ntago ibimenyeshwa yonyine abepiskopi bose bamenyeshwa kuko ari ukuntu bishobora gusohoka ngiye nkaza mu misa hano kuri pacisi imyanzuro bakayidusomera bikarangiriraho ariko hari n'ubundi buryo nibwo nkeka nanone bishobora gusohoka ikanyuzwa nanone muri za ubahagarariye papa mu bigo byose mu bihugu byose kuko burafatwa nka ambassadeur icyo gihe byabifashe igisura ya diplomasi niko byabimeze byerekanye no kwemera ntabwo ari diplomasi sibyo nababwiye ko akenshi intumwa ya papa na wari umwepiskopi sibyo yari ibintu bira no kwemera rero abijyamo nk'umwepiskopi ntabwo abijyamo nk'umudiplomati sibyo hanyuma rero niba hari ikintu kiriziya ahuriyeho kikemezwa na papa akimenyesha nyina bafatanyije kukemeza kandi abo ngabo ntabandi na episkopi bagenzi be nabo babasha kugenda kugira ngo bakigeze ku bakristo bashinzwe bahereye ku basaserdoti babo kandi hariho n'imikoranire ya kiriziya birumvikana hanyuma ikindi wenda bashaka wabajije ntasobanuye neza ntabwo kiriziya ihindagura amahame ahubwo wenda haba igihe ibintu abantu barushaho kubyumva bitewe n'uko ubwenge bwabo bwa bwiyongereye cyangwa se amateka adufasha kugira ngo dusobanukire ibyo twasobanukirwa iki n'iki ngiki ariko amahame ni amahame niho Yesu Kristo ari Imana rwose uri umuntu rwose ntabwo ejo azahinduka uwundi uzaza bivuga kubura ati uwo nguwo nyine ari iruhande rwa kiriziya murakoze cyane mutubwiye ku kiganiro ku nama zihuza amadini murabitubwiye ni inama mpuzamatorero batumizwa na papa atangiwe na mutagatifu papa Yohani Paulo wa kabiri mu myaka za 80 hanyuma ayo madini ahura nayo yose tubonye ko yaturutse mu bitekerezo bya Luteri ese kiriziya ntabwo yigeze babarira Luteri nubwo yenda batasabye mbabazi kuko niba harabaye ibiganiro by'amadini hagati ya kiriziya n'amadini yaturutse ku bitekerezo bya Luteri imyaka 500 nubwo uko irashize Luteri aciwe ntabwo yigeze babarirwa mu muryango mugari w'abana b'Imana ubu nicyo gitangaje ubu niyo umuntu apfuye apfana n'icyaha cye ariko umuntu yagira ngo wenyine kiracyakurikirana abandi sibyo ariko ngira ngo muri urwo rugendo kiriziya ikorana n'andi matorero arimo intambwe zagiye zikorwa abantu babisaba bati ese ntabwo yakomorerwa yego kuko aho ngaho mbivuze kuko mu biganiro dukorano abadukurikiye kuri Pacis TV barabimenyereye twigeze twumva ndikumva ari mu myaka y'igihumbi 1960 habayeho gukomorerwa kuko yigeze kubaho ugucana excommunication hagati ya kiriziya gatolika na orthodoxe biza amabaru waracishikana hagati y'abapapa hanyuma mu myaka za 60 barahura ndatekereza ari papa Paul wa gatandatu papa Paul wa gatandatu niwe waje kwicara na n'umuyobozi wa kiriziya orthodoxe batangaza itangazo cy'uko iryo izo nyandiko zatanyaga kiriziya zombi zikuye cyambere urumva urugendo rwa mbere cyo rusaba no kugira ngo abantu banze bakira amateka yabo kandi bayumve kimwe urumva buryo ari amateka nk'aya babaje buri wese agira uburyo yumva yihereyeho ariko abantu bagomba kugira aho bagira batari kwema hari ibintu nyabyo dukwiriye kumva kimwe muri aya mateka hanyuma ukumva amateka bagire bati twese ntabwo dukwiriye kuza dushinjanya buri wese afite uruhare yagize rumeze gutya nagurikya ntabwo aribyo tuje kureba bya mbere by'umwihariko ahubwo turi aho twagana nuko kuri aho baganira nibwo bavuga bati ariko hari intambwe zaterwa ari kimwe we na mucyatuma reka singombwa ko abantu bavuga ngo bongere bagire idini rimwe
ariko bikuryana ariko buzuzanye ariko ubundi papa Yohani mutagatifu na Paul wa kabiri yavuga ati urya hari ubumwe ushingiye kuko kwemera bavuga ngo dufite amahama mwe ariko ari n'ubumwe bushingiye kubikorwa sibyo ikimenese imidura charite bikorwa duhuriyeho kandi twese bigaragaza urukundo dufite muri Yesu Kristo hari n'ubumwe burya bwikora kuko ikimenese imidu de martir bajya bavuga nyine abo mu gihe cya Shoa bavuga bati mwebwe turabica kubera ko twasanze mwigisha agategezi bamanza kugira ngo nibyo abapadi bajya kubona n'abapolisi babagezeho ndetse hari abavuga ati akugundi abo ngabo ni mujaho kongera batagatifu n'abangabo ntimwabashyiramo cyane cyane bibuka kuribuka ko igihe Paul wa gatandatu ajya muri Uganda ntago yazirikanye ukwemera kw'abagatulika gusa yemeye n'abangirikani bishiwe hamwe nabo urumva rero ibyo ni ibintu bisaba urugendo abantu bageze aho ngo bakavuga bati si ngombwa wenda yuko abantu bavuga ngo twongere tugende ni mwari ko dushobora kugira ibikorwa duhuriraho bivanamo urwikekwe ruvanamo guhangana bivanamo kumva yuko ndakubangamiye ahubwo tukumva yuko dufite umujyu umwe ibisigaye ni by'Imana ariko ubwo padi ntagura oye byo cyarabaye cyane ntago biraba ariko birasabwa birasabwa ndetse ndumva na mutagatifu Jean Paul II agiye mu Budage arabivuze ati bo hari byari bikenewe ko abantu bazareba nibitaba intambwe abantu batera mu buryo bwo kunga ubumwe ariko ntabwo ari ukintu gusa ufata ngo reka twandike yuko iyo excommunication tuyivanyeho kandi mu mitima ikirimo mu myaka 500 pade erega hari ibikomere bimara n'ibihumbi n'ibindi bihumbi sibyo ibikomere nk'ibyo rero bishingiye ku kwemera cyane cyane kandi bishingiye ku mateka y'abantu kandi no bifite ko byagiye bishinga imizi aho kugira ngo bigende byomuka umuntu abihigiye kandi imyaka 500 se mu maso y'Imana ni iki ni igice cy'umuntu nanone umuntu yakwibaza aba yari ahangaha ubwe yakwifuza kusaba izo mbabazi kuko we kubwe nkeka ko byari arimo yavuze ati iyi niyo nzira mpisemo cyangwa mu yandi magambo mu bitabo yanditse kuko mwigeze kutubwira muti hari ukuntu utangiza ikintu ukigarura ntibigukunde nta mu bitabo yanditse mu bushakashatsi mwakoze nta hantu yigeze agiramo akantu ka ko kugata ariko ahari mbanza naragiye kure reka nabitangira avuze ko anatangira kwandika zo teze abishyira mu nyandiko aravuze ati ntago ngiye rwose nigeze ngamberera kugira ngo mpungabanye Kiliziya nyiteze ibibazo numvaga ari uburyo nafasha Kiliziya kugira ngo ibashe kwivugurura ntabwo rero twebwe twavuga ngo nyuma y'imyaka 500 turacyamucira urubanza twe tugomba kwicira urubanza twebwe abamukomoka cyangwa se n'abagifite uko tubanyira abamukomoka kugira ngo tugire tuti ibyo bintu twabyigiraho iki kugira ngo biduhe icyerekezo icyo ni kiza cyane tugana ku musozo hadukurikiye turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ese padiri abakristo b'abanyarwanda muri rusange twunguke murabona hari ibyiza cyangwa se hari ibindi dushobora ku kirisi ishobora abakristo muri rusange wenda bashobora kuvoma muri izo referume za ruteri ubwo muranabihuza n'umumaro w'ibyo biganiro mpuzamatorero gikristo birumvikana n'umusaro wabyo bifite hano muri kino gihugu cyacu muri rusange bajya bavuga ariko ntaho dufite byanditse yuko polisi zahora na tenagoras ngo bageze baraganira mubwira ati ariko ibi bintu uko tubona kugira ngo abantu bacu bahure bazumvikane ko bigoranye bavuga ati maze rero buriya twebwe dushatse twakomeza urugendo tabateruje kugira ngo bazumvikane tugiye kubafasha ukabajyana nko kukiruka ukabafungira nayo ukababwira ko bazagaruka ariko wabonye igisubizo kuko buri wese yashyizemo ibitekerezo bye agira ngo agashaka ko ari byo bishinga imizi ntabwo rero icyo dukeneye mbere na mbere mu Rwanda ari ukugira ngo twirirwe duhanganye ducocana tuvuga ngo uyu niwe ufite ukuri usi ugufite cyangwa se turwanira abayoboke nabyo bajya bavuga ko bibaho ahubwo ni ukugira ngo turebe icyaduhuza nk'abakristu kandi umuntu ageze kuri yaduhaye n'uwo nguwo mubavandimwe mwunga ubumwe mukundane abababona nibwo bazagira bati abangaba koko nabigishwa banjye padi aho ngaho uhitse kuko ntago ndaza kuvuga ayo madini nta mpamvu ariko bavuga bariya bigisha ibi bari abasenga ya nyamaswa bari abaramya ibishushanyo barora bizi ubwo bumwe bw'amadini ko butanagaragarira muri abo bakuru b'ayo madini erega nakubiye ko ari urugendo
ugendero ntabwo rwo umunsi umwe kandi urugendo rusaba kugira ngo umuntu azajyanwa navuje ati ko wa muganuzi ko we ni uburyo nkoresha cyangwa inzira ndimo nyuramo nshobora kuba nayo bye ibyo rwo rwo rugendo umuntu aruhegiye ngusanye zikokira bajya gatubira ngo rien de grand se fait contre sibyo nta kintu kingenzi wageraho uhanganye nundi aho ushaka ikintu kizima ukora kikaho cyakoreka undi yuko kwiriye nawe kuba yakiboneraho cyangwa yagihindurira nayo uhanganye ze wawundi ze numara kumuvana ubwo yende ni urakomera wenda mu bitekerezo wenda hanyuma se hanyuma ukomere kuruta uko yarari donc iyo wahe uvuga ngo nge mbere kugira ngo ndwanye kanaka ariko ntacyo ubaka ngo umuntu abereho kugira ngo avuye ati wenda ndebeye kuri kanaka nkabona ibyo atatunganyije ndore ngiye icyo nifuza kubaka ariko wenda cyagira icyo cyongera cyangwa cyagira icyo yihindura mu byo we yakoze guhangana rero gucirana imanza kumva yuko hari abari beza kurusha abandi ibyo tuzi yuko atari byo atari yonzera Yesu Kristo yakoresheje hanyuma ababibwira wenda ko kwemera kwa kiziya kwahinduka cyangwa kwacika intege tujye twibuka rya sengesho Yesu Kristo yabwiye Petero ati ndagusabira urakunduze umunyantege nkeya kandi umara gukomera uzakomeza abavandimwe bake iryo sezerano ryavuyeho papa ya umunyantege nke kandi ahora tubwira ati munsabire kuko n'umunyabyaha nkamwe ariko ntagashobora kuzageza igihe imbaraga z'isi cyangwa imbaraga z'abantu cyangwa ibitekerezo by'abantu bizaganza kiriziya ku buryo byasimburaho umutagatifu n'ibishoboka abantu bose bagera ntago bazageza aho bagamburuza roho umutagatifu muri kiziya ye kandi amateka arenga imyaka 2000 bigaragaza yuko ari ahantu abantu bagiye bagira bavuga ati none birarangiye padi iyo ni ingingo ahari mbanza tuzayishakira ukwezi kwayo kwihariye kuko ibivugwa muri ino minsi ibitambuka kuri YouTube dore abanga baricaye bemeza ibi ubwo ntabwo byavuye ku mana dore abanga baricaye iyo nama yeme iyo wemeje ikintu suko kiba ari kimana aho ngaho wenda ngo nuko kwibutsa abakristo bo mu gihe bushishoze mu bivugwa no mu byandiko uretse no mvuga kuri kiriziya cyangwa se nahandi hari abantu bakurikira umuyaga sibyo binzanye ku kibazo cy'impamba nari ngiye kubabaza tugana ku musozo tugana ku musozo buriya abahanga bararebye cyane baravuga kuri isi buriya ngo nta makimbira nabaho abaherimo batabigizemo uruhare bombi ni ikibazo ni urugendo nkuko mubivuze ariko se ahangaha twicaye ahangaha turimo turabwira umukristo gatolika umukristo gatolika muri urwo rugendo abyitwa remati kuko biragoye nkuko Maurice yabivuze kumva umuntu uvuga Kristo nge mvuga Kristo akibye n'ururimi n'ururimi ariko rufite aho rushingiye biragoye kugira ngo nge nshikirane n'umuntu ihari itorero riba Nyamirambo kikisha ko twababariwe oya ibyo maturavo yabandi yore rivuga ko twababariwe biragoye kugira ngo ngewe nzicara n'uwo muntu uri muri iryo dini ubwira ko bababariwe ngewe nkijya gusaba imbabazi umukristo gatolika udukurikira aka kanya inama mwamuhaniye muri urwo rugendo turimo uratangira mu myaka ya hashize imyaka 300 uko babidusobanura gaje ubundi mu rugendo aba Franciscani batangiye na bebiskopi bagira ngo ngira ngo papa Benedict wa gatandatu yarabivuze kandi na papa Francis akunda kubisubiramo l'église ne prêche pas par prosélytisme mais par attraction sibyo ntabwo ari kujya guhangana n'abandi bizatuma kiziya yamamaza ingoma y'Imana gushinga imizi ahubwo nuko izagira uburyo ibyikora ibyivuga bigenda bikagira ku bandi ku buryo bari bubwabo babyakira kuko ukuri kugomba kuba ari kwako kwigaragaza kurusha uko umuntu akutsindagiza ingufu cyangwa se gutsimbagiza wenda uburyo ubu ngubu bw'imvugo nziza bw'imigendere ya muntu kuko icyo gihe ntabwo bugera ku mutima ngo bushinge mwimizi ntabwo rero umukristo akwiriye kugira impungenge kiriziya irahari abayobozi Yesu Kristo yayisigiye bariho roho mutagatifu uyiyobora ariho icyo umukristo asabwa no kugira ngo niyo yumvishe ibintu cyangwa se akabona ibintu bimubabaje ababarane nayo ayisabire hari umuntu w'umuteoloji nyine yigize gutotezwa ariko mu by'ukuri yumva we afite ukuri naho yatandukaniye na Luteri noza bati ese ibi ngibi wumva wabikoraho iki dufashe duhangana ati ngiye mpuhe n'ibyo ngibyo ni ibintu bitatu nkora gusenga kwakira umubabaro ntirwo nibyo ngibyo no guceceka no guceceka iyo ni inama nziza cyane mu muryango niyo mufite abantu mudahuje idini ntabwo mugomba kuburiye kujya muganira kujya mutumvikana mwahere ku byo mwumvikanaho
kubihari byinshi kandi mwashobora ikibazo no kwari giye biba bikeya ugasanga ibyo mutumvikano byabaye byinshi naho kabakamwe ucindagira ko ngako hanyuma buro uko kagenda gakura musanye mubona ko nibindi burya bishobora kugenda bifata intera nziza cyane cyane nyine ko twamaze ukimura dusabira umwe wa Kristo tugumye twumve yuko byasengeje twumve rya Yesu Kristo rizashinga imizi ari uko buri wese atanze umuganda we ese padre ibintu byabagaho kera twabyumvaga mu masantrali ya hirya kure cyane zabuzwe swinga njiri abantu baracyafungirwa amasakramentu bagiye kwitabira imihango yabo badahuje amadini none reka nakubwiye uko amategeko ya kiliziya avanwaho nandi sibyo niba itegeko ryaragiyeho rivanwaho nirindi niba rero hari warukubwiye kuri ryo ryavuyeho ngubwo zavuye rivanyeho ariwe ariko icyo byari bigamije ni iki kugira abantu batumva ko byose ari bimwe kuba tufasha ku bumwe bw'abakristo ubwo ko ari bimwe no bumwe mu kuri tuvuze ko ari ubumwe naga ruvuga ngo we ejo nzajya gusengera ngaho ko ndumvije ko byose ari bimwe ahubwo kuvuga ngo no bumwe ariko nerekana undi we nubaha n'undi mwo ari we no mu cyari cyo ariko twumva yuko buri wese abaye uwariwe mu byukuri kandi akaba we mu butungane mu Kristo nyakuri twabona aho duhurira kurusha uko twabona ibidutatanye reka rero tubwira dukurikiye ko zihuje imyambi ikiganiro cyacu tukigeje ku musozo nshimire cyane abari badukurikiye uyu munsi mu kiganiro cy'amateka tukaba twagarutse ku myaka 500 ishize habayeho amavuguru aturutse ku bitekerezo 95 cyangwa se teze cyangwa se ingingo 95 zatangajwe na Martin Luther tubabwire ko yari umusaseridoti yavukiye mu Budage nk'uko twabonye muri kino kiganiro ariko aza kugira amahame atemera ariko kandi nanone biza kugeraho atakibasha no kugarura ku murongo abamukurikiye biza kubyara amadini yagiye avuka ariko twaje no kubona ko Kiliziya Gatolika yaje gutegura inama nkuru yayo izwi ku izina rya konsile itarigaga ku ngingo zavuzwe na Luteri ariko hari nibyo yagarutseho mu byo Luteri yavugaga tuza kubona ko ayo amakiriza Gatolika itigeze ihindura amahame kuko amahame ntawe yahindura ahubwo bihuzwa cyangwa se Kiliziya ireba izo nama ziterana cyangwa se zibaho kugira ngo ibibazo cyangwa se ingingo zimwe na zimwe zituma ubukristo buhuzwa n'igihe turimo bubasha kutugirira umumaro ikiganiro cyacu twe turimo tugigeze ku musozo ntabwo byoroshye kuvuga inkubiri cyangwa se amatwara yazanywe na Luteri ingaruka zayo kubivuga mu gihe kisamwe ntabwo byoroshye cyane cyane ko tubonye ko mu byavuyemo harimo nuko amakiriza Gatolika n'andi madini ya Gikristo yahuye baravuga twicare tugirane ibiganiro ariko kandi mu bumwe bwacu twongere twunga ubumwe cyane cyane ko twese icyo duharanira inzira duharanira rimwe ari yo kumana no kugezagera mu ijuru kuko umukristo wese afite ibyiringiro ntayegayezwa byo kuzagera mu ijuru reka rero padre reka mbashimire ku kiganiro kiza mutugejejeho ndizera ko n'ibindi bibazo inyunganizi mu mitsi iri imbere turabagezaho umurongo muzatugezaho ibitekerezo kugira ngo n'ibibazo mwamufite nabyo tuze tubiganireho muri kino kiganiro padre reka mbashimire murakoze cyane kandi ifuriza abakristo bose abemera kristo bose kurushaho kumva ko ipfundo ry'ubuzima bwacu birya tubere koko ni ipfundo ry'ubumwe mu kwemera mu rukundo no mu kwizera murakoze cyane Philippe nawe reka ngushimire reka rero namwe abari badukurikiye mbashimire mukomeze kugira ibihe byiza ikiganiro cy'amateka kuri Pacis TV kizagarukaho kwa gatanu w'icyumweru gitaha muhahe muronke mukomeza ariko kwirinda COVID-19 hagati aho ngaho ibiganiro bya Pacis TV birakomeza mu mwanya naho ubutaha